Amacupa niho igitekerezo cyavuye ku macupa nyine yabaye menshi mu rugo, ndavuga ati nari umushuti wanjye yabikoraga, urumva, gusa we ntabwo akibikora. Noneho niho ide yavuye, n'ubundi nagukora nguko wakibonye cyose ngo uhite ugikora buri, ahubwo uko niba wize ukabona umuntu ari gukora akantu gutyo, ahubwo wowe hahita hazamo n'akandi baba batereka noneho ngo akore gutya kurusha, ntabwo bemeraga ko ari njye wabikoze. Ubundi nagakoze ari nka gift nshaka kuba nyine, tugire ikintu kizaba kiriho muri salo nyine azajya yinjira akabibona. The Noelas family, nabasuhuje nk'ibisanzwe, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, aho muri hose, mwaba muherereye hose mu nce zigiye zitandukanye, haba mu gihugu cyacu cy'u Rwanda no hanze yacyo. Nka natangiye kubica baranyica hano, so turabasuhuje rero. Noneho umuntu nabazaniye, umutumirwa nabazaniye, ntabwo musanzwe mumenyereye mu biganiro byo kuri The Noela. Dukunda gukoresha abantu bafite impano, haba abo muri sinema nyarwanda cyangwa se ab'imiziki. Noneho twazanye umuntu ufite impano, harya babyita guki? Ni ubugeni? Ni ubugeni n'ubukorikori? Ni ubugeni twamuzanye. Ni umwana ukiri mutoya, ntankubite, ntabwo ari mutoya ngo nta mukobwa uba mutoya, ariko nyine aracyari mutoya mu myaka, aracyari mutoya nyine, yakabaye ari mutoya mu mitekerereze bitewe n'imyaka afite, ariko twamusuye nk'umunyabugeni, akora ibintu by'indabo, iby'imitako, haba ku mastandi ya televiziyo, haba ku matabula y'amanje n'ahandi henshi hagiye hatandukanye, ari buze kutubwira. Reka tumwakire kuri kamera za The Noela. Ikaze. Kuri guseka. Urakoze kunyegera. Amazina yanjye ni Ndayizeye Nicola. Yonyine? Oya, hari irindi? Oya. Oh, ya natatu Ndayizeye Zipola Elayon. Okay, bakunda kukwita gute? Bakunda kunyita Zipola. Sure. Ndabivuga. Ndabivuga nta muntu ujya ubeshya kuri The Noela. Bakunda kukwita gute? Njye nitwa Zipola. Abantu banzi ko nitwa Zipola. Sure. Cyeka nyine abantu bo mu rugo. Mu rugo bakunda kukwita gute? Oya, niryo murume. Oya, ntituza kubibwira, birambuye, byaga bikunda barabimenya uko bakwita mu rugo, bita mukuru yawe. Ikibazo niryo nzi ryonyine, ayo yandi ntabwo njye nyibuka. Imana imfashe umunwa wanjye. None se umeze gute? Ntibisanzwe. N'amasoni menshi. Oya. Yamazwe n'iki? Ntabwo mbizane yagira uno munsi nano. Rero turagira ngo udusangize ibi bintu byiza ujye ukora, umva cyakoze nyine birakunditse. Abantu bakunda gutaka mu nzu, haba ku bikuta by'inzu cyangwa se amavaze n'ibindi bigiye bitandukanye, ku matabule yabo, na hehe no hanze ku muhanda. Ibi bintu byaje bite? Igitekerezo cyavuye ku myaka yawe, ubundi noneho uri n'umukobwa, hari ukuntu twishyizemo imyumvire yo kumva yuko nyine umwana ufite imyaka yawe ni umukobwa, kumva yuko atarageza igihe cyo kumva yuko agomba gushaka amafaranga. Ariko nanone Leta ikadushishikariza nyine guhanga udushya, kwikorera nyine, kwihangira imirimo. Ese igitekerezo cyaturutse? Ubundi ni igitekerezo cyaturutse, ntabwo nari nsanzwe mbizi. Ukuntu byagenze nkimara kurangiza kwiga segonderi, nyuma y'imyaka ibiri, ni amacupa, ni igitekerezo cyavuye ku macupa nyine
yabaye menshi mu rugo ndavuga ati nari umushiti wanjye yabikoraga urumva gusa we nagakikora noneho niho ide yavuye ndavuga ati aya macupa nzayajugunya ukurikije uko wabonye uwo muntu nyine abikora ndavuga kubera iki ngiye ntabikora noneho nkabikora nk'akazi cyane ko n'undi nta kazi ntegereje kujya gushaka ahandi hanze cyane ko kanabuze ubudafite tizeye ngo urakabona nuko ngo igitekerezo cyaje cyaturutse ku icupa cyaturutse ku icupa icupa rimeze gute icupa risanzwe rivamo wine ariko amacupa yariyo yose nyine arakora imitako none se iryo cupa nyine kugira ngo wumve yuko umusaruro wava mu icupa ese wari uzi uko bishobora kugenda ushobora kuba hari ukuntu umuntu aba bibona yuko ibyo bintu bari kubikora sibyo ese kugira ngo wumve yuko bishobora gushoboka wari uzi uburyo ushobora kubikoramo nyine materiyeli bikenera kugira ngo nyine bibe umutako icupa rishobora kuva mu mutako wapinaga nayo imbizi ahubwo ngiye nagende utuvideo tw'abantu babikora ngenda niga nko kuri TikTok hari ukuntu kubitana n'aka video bari gukora utuntu nk'utwo baho bangiye nyine bagafata umwanya ngabyiga ngiga step by step kuntu bagakora nk'ukuntu karangira none se byose ukora ubikora nyine ukurikije ibyo birimo cyangwa nawe ushyiramo udushya twawe ukavuga uti niba baba babikoze ibi reka mbe nakora ibi n'ubundi nagukora nk'uko wakibonye cyose ngo tugikora buri ahubwo uko niba wize ukabona umuntu ari gukora akantu gutyo ahubwo wowe hahita hazamo n'akandi baba batereka noneho ngo akore gutya kurusha ukagenda gutyo ukagenda mbikora ese wari wizeye yuko donc nyine ni byavuye ku kikumva cyangwa se wari witeze ko ibyo bintu uzakora wenda hari igishoro watangije wavuga uti wenda nari mfite amafaranga ya naya niyo nahereyeho mvuga ngo ndagura wenda ibiri bukore nk'akanga ibikoresho bike na bike wagombaga kwifashisha n'ubundi utangirana igishoro ntabwo cyari cyinshi hari abantu bazi ko kuba wakora ikintu bishobora gusaba igishoro kirekire oya ubundi cya mbere ni uko ubishaka ukaba ubikunze noneho njyewe nkunda gutaka n'ubundi kuva na kera nakundaga isuku yawe yo ntabwo nayigaruka rero kubona icyo kintu nkabona ko cyavamo umutako byahise bituma nyine mvuga ati koko nakora imitako bigakunda rero igishoro cyari makeya cyane pe yego wari ufite icyizere se ko ibyo bintu nyine bizazana umusaruro cyangwa aravugaga ati basi ngerageze nyine nk'umuntu udafite akazi mu rugo mbihugireho ndebe ko nabikora nakubeshye numvaga ntabwo nari nzi ko bizagenda yego nyine ni kwa kundi ukora ikintu ugashyiramo icyizere cyo kuvuga ati reka gikore aho kizagendera ubwo kizagenda utiteze nyine koko nugikora kirahita kigenda oya njye nawe gati reka mbikore kuko mbikunda ubwo nyine nzajya nabipostinga mbwira abandi babipostinga ibyo byose bizakunda kandi koko biri gukunda feedback rero ukimara gukora icupa rimwe cyangwa se abiri icyo wahereyeho nyine ndi kuvuga icyo wahereyeho feedback zaje zimeze gute ntabwo bemeraga ko ari njye wabikora nubwo hari umuntu utaremera ko ari njye wabikora oya ni ukuri ndavuga ntabwo bibaho ntabwo wakora ibyo bintu nyine nka ryariringiye kuncika nyine nk'umwana urumva ndabizira umutesi cyane nk'umwana mutoya iwabo batetesha niki baba bumva yuko adashobora gukora umurimo uvunanye nyine bakumva yuko nta kintu kizima ushobora gutekereza ngo ukore noneho cyane cyane icyo kisaba imbaraga cyangwa se amaboko cyane bakumva yuko atari wowe inshuti za yakora zo zitabyumva cyane nese niba batariyumvishaga ko ari wowe ntabwo byagucaga intege uzi gukora ikintu umuntu akavuga ati oya
wagiye nko muri no nko muri ma supermarket cyangwa handi hantu urabigurura bizana ago nge byancagirije na ubu sindacika intege oya abo nabashuti bawe hanyuma famiye yawe mama papa abavandimwe uko byanga bikunda wabikoraga bareba niba abana ahubwo batumye nyine nkomeza kubikora eh kuko buyo banci intege nziko nari gukomeza I know. Wagakoze gute wabitekereje gute gukora akantu nka kariya ngo ushyiremo ifoto ni byari surprise ngo wende ubereke yuko ibintu uri gukora ushobora no kubyaza umusaruro ibintu bya danko ugafata ifoto yawo nyine ukabashyira muri ibyo byavuye mu maboko yawo ubundi nagakoze ari nka gift nshaka kuba wow nyine bajye tugire ikintu kizaba kiriho muri sala nyine azajya yinjira akabibona ko nyine kuba yaranteye inkunga cyangwa yaransapotinze nyine mu buryo bwose ari icyo byamaze ajya agira akabona akabona ati uzani umukobwa wanjye wagakoze wagakoze mu ki wagakoze mu ki oya igusha njyewe reka mbabwire oya basi tubwire kariya wagakoze mu ki nyine hari ushobora kukabona kuri iyi akabona ni ibintu bya hatari kandi ari ibintu ushobora gutekereza nyine kuko iyo ukoze ikintu cya mbere ugakora icya kabiri ni hahandi ushobora no kugira ide ukabona nka bino byatsi ukumva ugomba kubibyaza umusaruro n'ubundi ni mutuntu tw'amafuti bya bintu umuntu wese apinga bya bikava ngo umutako urenze kariya yagakoze ndeka mbibabwire kariya yagakoze mu mishito abantu bakunda brochette barahita babyumva neza bajya barya brochette kagati kaba kari ku inyama gose nukwangiza oya batarya brochette ibiti inyama zaba zabonetse ibiti bikabura bafata n'igiti gisanzwe bagashyiraho ni turiya tu uduki imishito ni ukuvuga ngo ntago ari ngombwa ngo ajye kuyigura ashobora no gufata uduti akatwibariza niko wabigenje nk'iri yabashyira ku nyama akazisena nyine nk'uri gushaka ibyo ashyira kuri brochette ubundi akabitakamo uhita ushyiramo ifoto ya papa na mama wow ese tubwire noneho kuri wa muntu uvuga ati wize ntegereje akazi ko mu biro niki wumva yuko adashobora gukora ikintu kivuye mu maboko ye ko bitakunda hari umuntu uzi yuko nta kintu yakora ngo bikunduretse gukorera umuntu oya nta kitakunda kuba nyine wowe ubishaka noneho ku myaka yawe cya mbere bivuga ngo iki kintu ndagikunda nyine ntujye kugikora ngo kubera ko witezemo inyungu nyinshi wabamo n'ibihombo urumva iyo witezemo inyungu nyinshi nyine nibwo kwakunda uhomba ugahita ucika intege ukabura biretse ariko iyo ubikunze byakunda kubikora nta nawe utagera rero kuvuga ngo ucara ngutegereza akazi ko mu biro byo abuntu umufitiye akazi nta muntu bavuganye ko agomba kumuha akazi ufite akazi ngazakamuha keka wenda ari nk'umuntu w'iwanyu ugafite akazakaguha aho ubundi uvuga ngo uricaye uragategereje wanze gukora ibyo ntabwo sinzi ko nyine wapfa kukabura gusa baratubona gusa icyiza byaba byiza umuntu wese avuze ati reka nikorere nanjye ndeke kurusha leta watangiye kubibyaza umusaruro ibukora twanaje kukureba hari n'umukiriya wadusanze aha ashaka ni ibintu yakoresheje byo muri zi ati ni ryo zina ryawe niyo kampani ufite kampani no kuri Instagram na no
uraza kuduha nimero zawe turapiningaho nimero ze ushaka imitako nkiyo cyangwa se nicyo utabona hano utekereza ko cyaba umutako yagikora please umwana mutoya nkuyu umushyigikire umusupportinge nibyo bimuha courage yo gukora byinshi cyangwa se gukora cyane twasanze umuntu nibyo twavugaga yaje ashaka imitako imeze gute twabonaga hari imitako afite niki ariko ntago tuzi ngo niye commande yari yaraguhaye niho hakurira nakubwiraga amacupa n'undi ashaka imitako yo mu macupa amacupa ya wine nyine uba wakozemo imitako na hari n'utundi ariko twinuza twimba two mu biti twibitwa mu biti imitako yose mu biti no mu biti byose bivamo ubwo twari utwo gushyira hehe ku TV stand eh kuri TV stand muri salo none se ubikora muki mbe nkambe nibi ibi man nyine none se urakopa oya usatu kuturuka tutaomba sha urankopa nkaka ngaka mana yanjye nagakunze no kuvuga ngo iki ushira mu rurabo ukaba washira mu nguni washira hanze washira Mungu ni muri sado washira hehe mu nsengero bose na tutaki you see wow ndu tudategura nyine wenda baraza kutwereka kuri kamera uburyo abikoramo ni nyine umva ntago bayambaye neza gutya wapi umva bari mu base ari mwisima ku buryo udashobora kubona nyine umusanga ukabona ari mu kazi yashishikaye ariko umusaruro ukavamo nyine iwana deba mbene utunguta aba yakoze no kuvuga ngo ukora mu mabara yose ibi byose biba byavuye mu isima no kuvuga ngo iyo udakoresheje sima ukoresha ibiti ibintu nk'ibyo amavaze yo mu biti muri sima haka ngaka ni muri sima I'm telling you ibaze not dore naka ngaka nayo ni sima Jesus nese nyine kugira ngo ugahe forme gutya yari ibanga rya ko wabanga birya kazi oya notungutu no kuvuga ngo aka ngaka kajya ugashyira ku isahani nayo uba wakoze n'isahani urayikora mu biti ariko ukayisiga inoza ugashyiraho nk'iki cyangwa se nka bitatu bikajya ni kuri table manje washyira kuri table manje washyira kuri TV stand washyira ku meza isanzwe nyine ahantu hose gahari naka kongera wagategura kongera kirushyira no kwitanga nabibonye abantu bakunda nyine inzu zitatse abantu bakunda inzu zisa neza abantu bakunda kuba ahantu hasa neza karibu muri zi art creativity wala zi art creativity ibafite ibintu byiza kandi byinshi kandi utasanga handere do n'utudukombe n'utu uba wadukoze mu isima nese ubu gukora duto ngiye hagati nakanyweramo uvuga ngo ntagaraga kombe ntagaraga tasi ko kunyweramo aka nakavazi oya nakugashyira kukwerekana ishyira mu rurabyo mbabarira utwereke nta wundi mwanya oya dushyire mu rurabo nyine ariko tunaganira sibyo gufashe nje nari nzi yuko ukora utwo kunyweramo utwo dukombe nese umuntu abishaka ntago wamukorera watumukorera hari ukuntu unaha uba waha n'umuntu gift ugakora utwombe nk'utu ukajya tuweramo oya aho gukora igikombe wana undaje no kuvuga ngo ntago ikitarabaho ni uburyo wa hari ibintu bijyamo bituma nyine tasi bitasi bitazadutera indwara ngatwereka ukuntu igikombe tunyweramo ugishyiramo indabo ikabivasi none se uba wumva ufite iyihe ntego cyangwa se uba wumva nyine
ni ibi watangiye gukora sibyo nyine ubuteganya kuzagira he ubuteganya iki mu minsi iri imbere hahandi uvuga uti maze kumenyekana mfite abakiriya bahagije ese uzagura bibe company n'ubundi niyo gahunda mfite kwagura bikaba company ngashyiramo n'abandi ukagira n'abakozi ukoresha ngashyiramo n'abandi nkoresha nyine ntabwo wabikora wenyine biba byiza nyine niba ukoze ikintu kikaba cyiza wigisha n'abandi bakimenye nibyo ngibyo ko nimbona ngezeho ngera wabibonye ni gutya ko bitamanutse neza cyane uko turi mu kiganiro ubwo nuko ntarabishyiramo neza gutya ubundi turatendera turatendera tugatendera nyine nuko aka karabyo kari gatendera reka nkwereke ngiye nkatendereze reka uca hano utazankata njye ntabwo nkorana nawe none se kugira ngo nyine abantu bakubone bakugereho cyangwa se ubahe ibukora ni gute bakubona ese ufite ahantu ukorera uburyo bashobora kugusanga ni gute bashobora kukubona ntabwo ndamara igihe kinini cyane ku buryo nyine nahita mbona n'ahantu ubonera undi bino mbikorera online umuntu ushatse nyine arahamagara njye nkabimukorera ubwo atanga komande nkabimukorera nkanabimushyikiriza ubishatse cyangwa washaka ukaza kubitora cyangwa akenshi abakiriya benshi mbona niho uwo mba narakoreye akambereza undi akaba yaza akamusura agasanga biratatse akavuga ati ibi wabikuye akaba yamugu cyangwa akavuga ngo ubikorera kuri telefone wabishyize kuri Instagram cyangwa se kuri stati akaba ariho uhura abo bakiriya cyangwa umushuti wanjye akabona wenda nk'umuntu ubishaka abizi kubikora neza none se ibiciro byaho ntabwo biba bihenze ntabwo biba bihenze yego ntabwo bihenze pe none se ikinangaye ngo nigurire turaza kuvuga ni ukuvuga ngo buri kintu cyose kiba gifite igiciro bitewe n'icyo gikozemo okay ngatubwire nyine aho bashobora kugusanga cyangwa se kukubona kuri izo mbuga zose cyangwa se n'ahandi utatubwiye bashobora kukubona byoroshye nyine kugira ngo ubahe product ubundi kuri Instagram yitwa Z Art Creativity nimero zitubwire nubwo turi buze turaza kugupiningira hasi nimero kugira ngo nimero ni 0789 687 5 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
familia ya Denoela na ugomba kujuduhenda ko dukunda ibyiza ariko bidahenze ariko nanone ntago wabona umutako mwiza kame ngo utesha agaciro sibyo ariko nanone utatwifujemo amafaranga yarabuze sibyo ese uretse bitwabonye hari ibindi uteganya gukora wenda nk'utundi dushya tutari ibingibi none se kubona ibikoresho ntago bikugora hari ibyo bigora ko hari ibiba bitarina bigatuma icyo kintu utagikora kubera ko nyine utari kukibona ukaba ushaka kugikora ariko produize itaboneka ndahari ukaba ubiretse ariko ibyinshi nyine byo ndabibona nta kibazo materiyeri nyinshi urazibona ntago ibibura ntago ari byinshi cyane wow nshuti bakunzi bacu rero nyine
ni ibintu biba bishimishije kubona umwana w'umukobwa ukiri mutoya kumva yuko yakwihangira umurimo agakora ikintu gishobora kubyara inyungu atarindiriye kuvuga ngo azakora ibitamuvunye cyangwa ikimva zipoha aponda sima mwibase ugasanga arasa nabi yambaye nabi kubera ko abari mu kazi azi neza yuko ari gukora kugira ngo kamubyarize umusaruro cyote bakunzi bacu rero turagira donc gira inamugira wazibagiriye ariko babandi bakiri hasi nyine uyumva yuko akiri mutoya agifite hari umuntu uvuga ati ngiye ntago nakora ubu ndacyafite igihe cyo gukora ntago imyaka ntago ndagwiza imyaka yo kumva yuko ngomba kujya mu ndobo cyangwa se mwibase oya ubwo ari n'ubuntu wavuganaga akora muri se akavuga ati yes ntago nakora muri sima rwose oya abo ngabo nyine inama ni iyihe kibazo kibazo si sima ahubwo ikibazo ni ikiri buvemo ni kora muri iyo sima sibyo iraza kukubyarira inyungu ni umusaruro ikibazo si sima ahubwo icyiza ni umusaruro uri bubone muri uko gukora muri sima kuko ushobora kumara ndi kubikora ngabaga ngiye ari gukora ubusase ndatekereza ko havamo ibi bintu uretse no kuba badushishikariza nyine gukora kwikorera guhanga udushya ariko no muri iki gihe urebye ubusanga urubyiruko rwinshi nyine ugasanga afite amaboko afite amaguru ariko akakubwira ati ngiye nabuze icyo gukora ukibaza ngo hari umuntu bafitanye gahunda uzamuzanira icyo agomba gukora dukura amaboko mu mufuka nyine aho isi igeze ntago ari icyo kuryama ngo wumve yuko amasaha menshi ari ayo kuryama cyangwa se ngo urindiriye wa muntu mutigeze muvugana ngo azaguha akazi ajya guhemba ku kwezi gusa ukuntu kwikorera biryoha hahandi uba ufite igihumbi wikorera ukumva ko winjije igihumbi ku munsi ariko ukavuga uti ngo n'amafaranga wikoreye burya akubyariza umusaruro kurenza ya mafaranga uzi neza yuko kuko ubuzi yuko wayavunikiye nuyakoresha nabi bizaguhenda kugira ngo yes ni ukuvuga ngo kugira ngo uyagaruze bizagorana niho hahandi usanga umuntu afite nk'inzu ya miliyoni 20 kandi ubona ko nta kazi gafatika nyine ukabona umuntu afite akazi kamuhemba nk'ibihumbi 800 ariko wawe ndi wikorera umutungutu ugasanga ibikorwa afite ntaho bihuriye n'umuntu ukorera umushahara uhenze rero byose ni mu mutwe mayidi ahantu isi ngiye abantu bazajya bambonera akazi ndavuga akazi aka ariko kose haba no pfa kuba ari bunyishyure niyo yampamagara akambwira ati ngwino ntekere ndakwishyura media mwe mujye byemasanga amafaranga ubundi mu mpakazi ubu nanjye nuko wenda ukiri kwiyubaka reka mbukinga akazi nyine umunsi byakubanye byinshi nyine hahandi wumva yuko ugomba gukoresha abandi bakozi benshi uzanyangaje gusa ubu tumaze kuba babiri hari undi mukorana ntabwo ngire girigeye mwatangiye mukorana cyangwa n'uwabonye ibyo ukora aravuga ati nibyo nakubwiye nyine kwa kundi umuntu abikunda akavuga ati iki kintu ndagikunda noneho mbonye umuntu ugikora kandi yabasha kunyigisha kandi nabimenya ni uko kuko rero yaje aravuga nyine mwigishe dukorane nta kibazo yaje kugira ngo mwigishe birangira mukoranye wawu ni na byiza urumva biri kwaguka nanjye nzaza ndi uwa gatatu nshuti bakunzi bacu rero iki kiganiro nyine twagikoze kugira ngo twerekane impano ziba ziri mu bantu ko ushobora kurebera ku wundi muntu ugakora ibyawe ariko warebeye ku wundi muntu wabonye ko bishoboka ukavuga uti nyine ku muntu ufite experience
nawe ukarema ibyawe biguha amafaranga bikwinjiriza utarinze kuvuga ngo ngiye kwicara ngo ntegereje uzantamika ntegereje akazi we ufite n'impamvu yo kuba wategereza mfite ababyeyi mama na papa ntekereza ko muri mu rugo rwiza hiyubashye ushobora nkuburara ntubwirirwa bakwambika bagukorera buri kimwe cyose ariko ukavuga uti ndeme ubuzima bwanjye butarimo papa na mama haha ndumubyeyi ushobora kumukorera surprise yabuze nk'amafaranga cyangwa se ukaba wamugurira urukweto umubyeyi biranamushimisha akavuga ati nibura umwana wanjye ntago ari imbura mukoro nyine biramushimisha nshuti bakunzi bacu rero ni motivation cyane cyane ku rubyiruko rukiri bakiri batoya ku rubyiruko bakiri batoya aho kugira ngo tujye mu biyobyabwenge cyangwa se twumve yuko amafaranga tugomba kuyakura ahandi hatari mu ngeso nziza dukore twiyubake twiyuhakuya nibwo tuzahagacira ibyavuye mu byuya byacu rero nshuti bakunzi bacu navuze amagambo menshi wagira ngo ni njyewe wakoze ibi ngibi sezera abakunzi ba Denoid kandi turagushimiye ko wemeye ko tukoresha ikiganiro ukatwereka ibyo wagezeho n'ibyo uri kubaka naye ndabashimiye ko nyine wagiriye icyizere ukabutumye nyine hari aho ibintu byanjye bigiye kugera bikamenyekana tuzagaruka noneho byari twarabyubatse.